Mwami Yesu nshaka kuwawe, unyandike mu gitabo cyawe, ubonera rwose sikuganye, unejesha amaraso yawe Yesu. Yesu nshaka kuwawe, unyandike mu gitabo cyawe, ubonera rwose sikuganye, unejesha amaraso yawe Yesu. Nara niyo mugaba, none ndaje iza ahananiye, kure y'uhoraho nabutse nakira. Mwami Yesu nara niyo mugaba, none ndaje iza ahananiye, kure y'uhoraho nabutse nakira. Mwami Yesu nshaka kuwawe, unyandike mu gitabo cyawe, ubonera bwose sintunganye, unyejesha amaraso yawe Yesu. Nshaka kuwawe, unyandike mu gitabo cyawe, n'ubonera bwose sintunganye, unyejesha amaraso yawe Yesu. Yesu niwo ushobora kubwiza, ntacyo nicyo naje, Mwami ni wowe wandiriye amaraso, nagarutse nakira. Yesu niwo ushobora kunkiza, ntacyo nicyo naje, Mwami ni wowe wandiriye amaraso, nagarutse nakira. Mwami Yesu nshaka kuba uwawe, unyandike mu gitabo cyawe, n'ubonera bwose sintunganye, unyejesha amaraso yawe Yesu. Mwami Yesu nshaka kuba uwawe, unyandike mu gitabo cyawe, n'ubonera bwose sintunganye, unyejesha amaraso yawe Yesu. Amen. Abaririmbyi bagize neza kubw'aya magambo akomeye bashyize mu ndirimbo. Mwami Yesu ndaje, unkize nubwo nera bwose sintunganye, Mwami Yesu ndaje unkize. Aya magambo arakujyana n'ubutumwa tumaze bisi twaratangiye. Muri aka kanya rero dushima Imana yacu kubwo umwanya duhaye kugira ngo dusubukure icyigwa twatangiye, aho turi kureba ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Ubutumwa bwa marayika batatu murabona ko twabutangiye baha ubutumwa bwa marayika wa mbere w'ibyahishuwe 14, ariko murabona ko nguro naho turi kwigana, turi kurushaho kongera guhuza ubwo butumwa bw'ibyahishuwe ibyahishuwe 14, ubutumwa bugira burebana n'amateka y'abemi ba Mirere, barebanaga n'ubutumwa buheruka. Ayo mateka yabo akaba nanone yinjira mu butumwa bw'umurimo bwa marayika wa kabiri, kuko twabibonye mu butumwa bw'iteka ryose, ubutumwa bwiza bw'iteka ryose.
Mureke rero mbere yuko dutangira tubanze twishyire mu maboko y'Imana nanone kugira ngo abamarayika batube hafi batuyobore kandi batweze kugira ngo dushobore kwakira ibyera by'Imana. Muce bugufi rero dusenge. Data wera, Mana yacu, wongera gukiranuka kose, turagushima kubw'impuhwe n'urukundo tugirira, tugushimira uburinzi bukomeye bubana natwe ibihe byose. Data, mu rukundo rwawe rutarondoreka, wirengagiza ibicumuro byacu ukarushaho kutugirira neza, ukaturebana impuhwe n'imbabazi, ukatuguyaguya utwegereza, ukaduhamagara ngo tuze twezwe nawe dutunganye. Ni muri ubu buryo Data tugushimira ku bw'amagambo meza uhora wongera kutwibutsa, ndetse ukaba uri kudufasha kugira ngo turusheho kuyasangira na bene Data batatana impande z'iyi si. Muri ubu buryo Data ngusaba nkwinginga ngo wegere imitima yabo buri wese, maze ijambo ryawe rigira umumaro, kandi wowe uzemaye ibyo bakeneye, uzi inzara n'inyota bafite, bahazwe nawe Data. Muri aka kanya turagutabaza ngo abamarayika bawe babe hafi ya buri wese, bazitube hafi, uze utugaburire iby'ijambo ryawe dore dukeneye kurusha ibindi byose. Turagusaba tutazi ibindi byose mwa byatugira umumaro, ndetse rimwe na rimwe tukaba twavuga intekerezo zacu zibwira, ariko uri mu ijuru Data ubizi byose, ubuze uko wadufasha tukarushaho gutera intambwe tukwegera, ubutwongere mwiza ry'umwami wacu Yesu, amen. Mwese rero mwarinkurikiye kuri iyi kigwa tugiye kurebera hamwe ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Ndabasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu. Ubuntu n'imbabazi bigumye kubana namwe kandi bigumye kubafasha aho muri, mugire ishyaka ryo kugumya kureba neza mwitabaza kandi ijuru, kugira ngo murusheho gusobanukirwa n'ibi byera by'Imana turi gusangira. Nuko rero nk'uko uje twari twabibonye, ndagira ngo nanone ariwo mpera kugira ngo wenda n'abatangiye iki kigo uyu munsi wayenda bashobora bazayijya kuri iki kigo bagiye bare kuri video, nabo bazahita babona aho turi kwerekeza, ndetse bizabafashe kujya kureba ikindi byigwa byabanjije bihura n'iki tuba turimo, kugira ngo barusheho gusobanukirwa n'ibindi tuba tutavugiye aha ngaha. Maze rero ikintu turushaho kureba mbere y'uko tuzongera gusura mu mateka y'abariya bemeye ubutumwa bwa Mirere, bemeye ubutumwa bw'amarayika wa mbere, tubona mu byahishuwe igice cya 14 umurongo waho wa 6 n'uwa 7, ngo mwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Ubwo butumwa buhamagarira abantu kubaha Imana no kuyihimbaza. Murumva ko ubwo butumwa byose ntabwo bwari buvuzwe kiragiye gusa, ahubwo nk'uko twabibonye ubushize, nagerageje kubereka imirongo migari mbereka ko umurimo wa marayika wa mbere n'ubundi hakiguhamagarira kwihana no kugira ibyiringiro ku mucunguzi wo ushobora kudukorera undi murimo tudashobora kwikorera, umurimo wo kutweza. Nk'uko rero twabibonye, ndagira ngo noneho hatwihute, ntabwo mbitindaho cyane, ahubwo ndagira ngo dufate icyerekezo noneho turebe aho ukuntu ubutumwa bwa marayika wa kabiri tubona mu butumwa bwiza bw'iteka ryose, tubona mu itangiro rya gice cya 3 umurongo wa 15, iriya nkuru nziza yo gucungurwa tubona mu mwami wacu Yesu, ukuntu muri buriya ubutumwa bwa marayika wa kabiri buri kuza bugahura ubutumwa nako bubyahishuwe 14 kuri umurongo wa 7 n'uwa 8 batubwira ibya Babuloni, ari byo guhura n'ubutumwa nyine bara Mirere, abari bemeye ubutumwa bwa Mirere kubahamagara kwihana, abo bakomeje iyo ntambwe ya kabiri, ukuntu ubwo butumwa buri guhura neza n'uwo murimo dukorerwa mu butumwa bwiza bw'iteka ryose.
reka twihuse rero turebe neza ukuntu ubwo butumwa buza bukadufasha kuboneka neza muri iyo shusho ngari y'ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. Bari kunkurikirana kuri abazakurikirana kuri Zoom uzabona video, ndagira ngo ubwo nyine mubone uko mubona amashusho kugira ngo bizadufashe nabo bizabafashe kugira gusura mu byigwa mureba neza. Ubutumwa rero bwa marayika ubutumwa bwa marayika wa kabiri, umurimo wo kwezwa no gutunganywa. Niba tuvuze ubutumwa bwa marayika wa kabiri, mbere yuko tugira ikindi cyose tubwerekezaho, tugenda twumva umurimo wo kwezwa no gutunganywa. Twabonye ko mu kigwa nyine ko twabonye ubushize, ariko nshaka kugira ngo bibutse uko twabonye ukuntu buriya ubutumwa bwa marayika wa kabiri n'ubundi buza bubanjirijwe n'ubutumwa bwa marayika wa mbere. Ubutumwa bwa marayika wa mbere buduhamagara kwihana no kwizera umucunguzi. Uwo mucunguzi ari we Kristo, nk'uko twabonye yuko intambara igitangira, kuko tubona mu itangiriro iriya ntambara itangira kiriya gihe hagati ya Kristo na Satani. Uwo tugomba kugiraho ibyiringiro cyangwa tugomba kugira kwizera ni uriya Kristo nyine, uri ugomba kuturwanirira, ushobora kudutsindira umwanzi, ushobora gukuraho icyaha, tukongera tukagira ubuzima bwa ya shusho Imana yatureye ya karemano, ishusho Imana yashaka ko umuntu agira. Twihuse rero ndagira ngo twongere twibukiranye gatoya kugira ngo muzongere kugira ngo tuze kubona aho duhuriza n'ibindi tuzikurikiraho. Wibuke yuko twabonye yuko muri kiriya gihe Adamu yari na Eva bari muri Edeni, bari barafite ingorane z'uko bari bafite kubahura n'iki na Satani. Uriya Satani wari waciwe mu ijuru, ndetse wari waragize uburiganya buri kubeye cyane, akaba yari ashobora kumanura kimwe cya gatatu cy'abamarayika. Ntabwo twabisohoye cyane, ariko ubwo muzabyisomera muri Byahishuwe igice cya 12, mwaherera kuri uwo murongo wa mbere mugakomeza cyane guhera ku murongo wa karindwi mugakomeza, mwabibona neza ukuntu iyo mirongo bitwereka. Ariko noneho ngo mu itangiriro kiriya gice cyawo cya mbere ku murongo wa 26, Imana yavuze ngo turebe umuntu mu ishusho yayo, mu ishusho umuntu wari ufite ubushobozi bwose kandi udafite ikindi kintu cyose cyari gifite kuba cyamubera imbogamizi, ahubwo agomba kuba amerewe neza. Ariko nibwo Imana yaravuga ati reka noneho tumukire muri ngobyi muri Edeni, ahantu yari afite kuba yagira yagira ubuzima bukwiriye kandi budafite ingorane, nta kibazo bindi yahura nabyo. Ndetse rano iramubwira ati hari ibyo ugomba kwitondera, muri ibyo ugomba kwitondera imuha amategeko yose, ndetse ikajya itubangwa n'abamarayika, kuko twabibonye ko dusomye mu bakurambere n'abahanuzi kuri igice cya kuri paji ya 30, batwerekana none ukuntu bagombaga kubona bibutswa ingorane bashobora kubahura nazo baramutse birengeje kujyana mu nzira y'ukuri. Noneho ariko Satani nawe kuko baburiganya rero akoresheje kugira ngo ashobore kumanura kimwe cya gatatu cy'abamarayika akagishyira mu bubata bwe. Ahariya nanone Satani ngo yakoresheje uburiganya bwe bwose, kuko twabibonye mu gice cyawo cya gatatu cy'itangiriro ngo aragenda ajya kuriganya Eva, aramushuka Eva. Noneho nawe ntiyashyira uburemere cyane ku magambo yabwiwe yuko agomba kwitonda, ahita agira aracumura. Muri uko gucumura twabonye yuko ngo muri uko gucumura babaye ko nanone bahindutse, batari bagize ubundi mibereho itari bafite. Nibwo bavuga bati babona ko nabo babona ko wakoze icyaha, koko nabwo biyumva ko wakoze nabi. Niho none Imana igihe yaba azakwegera ko bashaka isanga kuko nabo ubwabo bagize ubwoba bw'ibyo bakoze. Ariko noneho ngo Imana itanga igihano,
arekera twubona noneho mu bihano yatanze, cyane cyane igihano yahaye inzoka, cya kibi, wa mubi, wa wundi wari uzanye, wari waratangire mu ijuru, Imana yari isanzwe n'ubundi izi, ndavuga ati noneho ndaguhana noneho na n'ubu, ahubwo urubyaro rw'uyu mugore ruzakumenagura umutwe. Ubwo haba habonetse iki? Haba habonetse ya ntambara iravuzwe, iratangajwe, intambara igomba kuba hagati ya Kristo, intambara igomba kuba hagati ya Kristo na Satani. Twaje kubona yuko bari ku ntambara ifite iherezo. Muri iryo herezo nanone twabonye iherezo ryiza rihari, nuko uriya mugore, urubyaro rw'uwo mugore ariwo Kristo, ko azamenagura umutwe w'icyo kiyoka ariyo Satani, akaba ari iryo herezo ryiza. Ni ukuvuga ngo Satani azatsindwa burundu uko byagenda kose. Muri uko gutsindwa kwe burundu, ni ukuvuga ngo iyo ntambara izaba ifite iherezo. Muri uko kugira iherezo, icyaha kizaba gikuweho n'igikurwaho, cya cyaha cyatumye umuntu yangirika, noneho umuntu yongere asubirane ubuzima nyabwo bwiza, aribwo noneho tubona ko aribwo bwami bw'ijuru duhamagarirwa kwitegura kwerezwa kuba muri ubwo bwami bwo mu ijuru. Iyo niyo ntambara turwana. Ariko noneho Imana ngo irarega, nubwo ngavuga yahitagamo kubwira Adamu, kuko yaracumuye, noneho ngo kandi yambaye ubusa, abona ko ngo afite isoni byakoze, Imana ngo yamuhaye umwambaro wo kwambara. Nibwo noneho ko kuri mu gitangiriro cya 3:21 yabahaye, yatanze igitambo. Intama iratambwa, igitambo kugira ngo umuntu agira ate, ashobora kuva mu isoni zafite, ahubwo abone ugukiranuka. Ku murongo wa 23 wa kiriya gice cya gitangiriro, ku gice cya 3 ku murongo wa 23, noneho ngo birukanywe muri Edeni. Ariko no bagira ikibazo cy'uko birukanywe, bagifite ingorane zo kwibaza bati biragenda bite muri uko nako cyo kabaro bafite. Ariko none Imana ngo nibwo yari babwiye ati, dore uko muzajya mubigenza, uko meretse uzajya mutamba igitambo, icyo gitambo ko mukoze ibyaha muzajya mutamba ibitambo, noneho mushobore, niho icyo gitambo kizaba kibabutse ububi bw'icyaha, muzamurabona urwo rupfu, ariko muzamuvusha amaraso, kugira ngo amaraso azajya bibuka ko azibutsa yuko umwana w'Imana, umwana wanjye aza uzabacungura, kandi abandi bakazabacungura ahombye no kubona amaraso. Ibyo byose rero ngo none byarwaniraga muri Adamu, ariko kumva ko nanone agiriwe impuhwe, kuko twayibonye mu magambo twasomye mu bakurambere n'abahanuzi kuri paji ya 46. Icyo kigo niko twayibonye, twabisomye amagambo akomeye gutyo atwereka ko ngo ukutamba icyo gitambo, Imana akize byo gutamba ibitambo, kugira ngo umunyabyaha ajye ahora yibuka ingaruka, cyangwa se yibuke ububi bw'icyaha cyakoze. Nuko rero twihuse cyane, ndashaka kuvuga ikintu tukihutaho. Ahangaha twabonye yuko ngo abakurambere bacu Adamu na Eva, bo ngo baje kubona byarabana Abeli na Kayini. Ariko abangaba muri za nyigisho none bari barahawe zo kujya batamba ibitambo, twaje kubona yuko hari umwe nanone ariwe Kayini, nawe waguye mu gishuko cya Satani, atangira kwishakira ugukiranuka kwe. Mbese iby'Imana yamubwiye, yaravuga ati, kuki nanjye se ntatamba ibitambo, yenda nkoresheje ibyo nahinze, imbuto navanye mu murima wanjye aba arizo ntangaho igitambo, kuki ngomba guhura igihe cyose gutamba igitambo no kiva amaraso? Ubwo noneho Satani abagiye kumubuza inyigisho Imana yamuhaye, yatanze yo ku buryo abantu bashaka gukira, ariko none ashatse kwishakira ugukira. Aha twabonye yuko ngo ariho n'ubundi amadini yose yo kuri ubu ngubu ashaka gukira, ashaka gukiranuka, cyangwa se ashaka inzira y'agakiza, akishakira kwikorera uko ubushake bwayo, atagendeye ku ijambo ry'Imana. Ariko ngo umukiranutsi abiri we yagize ikintu cyo kubaha Imana, ndetse akagendera no mu mucyo w'ibyo yabwiwe. Akagira ate? Yagiraga umurimo wo kubaha Imana no kugera mu mucyo yahaye, akubaha Imana, akagira ate? Akanayihimbaza.
ndagira ngo cya kigo cyatubona kitubwirwa twubaha Imana tuyihimbaze. Ubutumwa bwo kubaha Imana no kuyihimbaza muri kiragera bwa cyambere cyose bwari bwo. Ndabona tubona yuko abangaba bose bamaze gufata iyo nzira nk'iya kabiri yo kwishakira ubusobanuro bwabyo no kwishakira izabo nzira. Abo ngabo mu ntanda bari kugenda bagana mu irimbukiro. No twaje gusanga ariko ngo icyaha ngo ntabwo se ngo kidutandukanya n'Imana gusa, ngo ahubwo hari ibindi bintu bibiri cica muri twebwe, kuko ngo ntabwo dushobora kugira ubushake bwo gukunda iby'Imana ndetse no kugira imbaraga zo kubigenderamo. Ibyo ngibyo ngo kubw'icyaha ibyo nta biki turimo. Ariko noneho ngo ushobora kubidusubizamo ninde? Ni Kristo wenyine ushobora kuza agahindura imibereho yacu, akadutera ubushake, akadushyiraho icyo kintu cyo kumva ko dukunze Imana. Nibo twaje kubona amagambo y'uko ngo niba ushobora kuzongera kudusubiza iyo shusho karemano ya mbere, iyo ngiyo Adamu yari afite ataracumura, atarangirika. Ngicyo icyo umurimo Kristo none agomba uwo murimo kugira gute, wa murimo kudukuraho icyaha, iko icyaha kituvaho niko tugira n'ubushake bwo gukunda ibyiza no kugenda koko mu nzira y'ukuri, aho tugenda mu mucyo Imana iduha. Ariko abandi bo bahitamo iki? Bo bahitamo gutera umugongo umucyo Imana ibaha. Aha twarije kubona ko turabona neza yuko ubutumwa bwa marayika wa mbere, ubu butumwa bahamagarira abantu kwihana no kubaha Imana no kwihimbaza, bariya bose babayeho muri kireye cyabo cya kera cyose kuva ku gihe cya Adamu, kurinda dukomeza igihe cyose cyakomeje kurengera mu myaka ubwo ubwoko bw'Isirayeli bwari buri mu Egiputa. Icyo gihe cyose bari aho ngaho, nta kindi kigwa, nta bundi busobanuro bundi bafite, bazi ko gucungurwa kwabo ari ukungukwa, ari ukukora ibitambo, bakababarirwa ibyo byaha byabo, kandi bakumva ko bafite ibyiringiro y'uko hari umucunguzi uzabo. Aha ngaha twabonye y'uko Adamu ndetse n'abo bose tubonye bakurikiyeho, kugera kuri ba Metusela, ba Nowa, ba Aburahamu, kugera kuri ugakomeza Isaka, ugakomeza Yakobo, abo bose ntabwo bigize bashobora gusobanukirwa n'uburyo uburyo bazacungurwa. Ntabwo bari Yesu bagize abisobanukirwa icyo kiba gikomeye cy'uburyo bazacungurwa. Umurimo wo kugira ute? Ni gute tuzacungurwa? Tuzi ko tuzacungurwa, nibyo tuzi ko hari umwana w'Imana uzaducungura, ariko se uzaducungura ikindi twabonye nuko tutari tuzi uvuga tuti ntabwo bari bazi n'igihe azazira. Ibi nibyo twabonye ko cya kigwa cya mbere ngicyo kirebana n'ubutumwa bwa marayika wa mbere, mwubaha Imana muyihimbaze. Ngiki kigwa cyaho cyarakishingiye ubutumwa bwa marayika wa mbere. Ariko muri ibyo bibazo none umuntu yagomba kwibaza cyo kuvuga ngo azaducungura ate? Icyo cyo kigiye kuza kigira gite? Bigiye kuza kuri ya ntambwe ya kabiri yo kumenya uburyo ducungurwa, cyangwa se uburyo tutunganywa, uburyo twezwa. Nizo mpamvu umurimo wa marayika wa kabiri ari utubakora umurimo kugira gute? Ari umurimo wo kutweza. Ni igiki uwo mucunguzi, uwo dutegereje azakora? Ni ikibazo twagiye gusubizwa. Kuva rero ngo azaducungura ate? Twabonye yuko mu byigwa byaho uburyo azaducungura, twabonye yuko iriya myaka yose uko umaze kubasobanura yose yari itambutse kiriya gihe cyose, kuva mu itangiro, kuva muri Edeni, kurinda igihe ubwoko bw'Imana bwari buri mu Egiputa. Ntabwo bari bagize abo muntu. Twaje kubona niyo amateka yo ngayo ntabwo njya bajyanamo, ariko nidusoma neza mukazasoma itangiriro rirangira, igitabo cy'itangiriro kirangira aba bakurambere ba Yakobo ndetse n'umuhungu we Yosefu, nabo abo bose bayivanwa mu mubiri. Ubwo hasigaraho iki? Hasigara abana babo. Wibuke yuko icyo gihe bari mu Egiputa,
bari barahawe ahantu mu kibaya cyiza cyitwa Gosheni, aho ngaho naho bari bari ku ruhande, ntabwo bari bafite kuba bakwanduzwa n'ab'isi bandi babonye Egiputa basengaga ibigirwamana byabo, ariko none bari bafite ahantu nk'uko nanone Adamu na Eva nabo igihe bari baragize bari barashyizwe mu ngobyi muri Edeni, ahantu nabo bari bafite kuba bagira kugira ubuzima nabo bwiza butanduye. Ariko ngo muri iki byabaje kubaho nuko igihe Yosefu nawe amaze kuvaho, haje kuzima abandi bami, undi Farawo we noneho utarayishimiraga ibyo ubwoko bw'Imana, ndetse noneho atangira avuga ati bariya abantu bashobora kuzaba ishyanga rikomeye, kuko kandi ndabona bagenda bororoka cyane, bashobora kuzagira ubwo bazatwambura igihugu cyacu. Batangira kuzana mu bintu byo kuvuga ati reka turebe uburyo tubatsikamiza, none bagira bate babashyira mu bubata. Nibo tubona mu kuva mu gice cyawo cya mbere, ntabwo amagambo nyasoma. Mu gice cyawo cya mbere ayo magambo murayabona ukuntu ngo batangiye kubashyira mu kazi mu bubata. Aha ndagira ngo noneho tubihuze neza, kuko twibaze ko yenda muri bari abantu bari barihawe muri Egiputa, bari barajyanywe mu bunyage. Twibaze iyo kiriya kibazo twibaza cyangwa se buri wese yagomba kwibaza ati tuzacungurwa dute? Iyo kiba kibazo ndetse ko kiburi gihe cyose kiri mu ntekerezo zabo, none bakabona bari muri ako kazi k'ububata, nabwo bakatangira kwibaza bati tuzabaturwa dute? Tubona yuko icyo gihe bari muri ubwo buretwa, barababaye cyane, barababazwa pe, noneho bamwe bagatakamba. Ariko harimo bakeya rwose bahoraga bibuka Imana yabo, bibuka Imana y'abasekuruza, bahora batakamba ati wazadutabaye Imana. Niho ngo Imana ngo yaje kuzumva akababaro kabo, yumvise akababaro kabo, none aravuga ati reka ngiye kubatabara. Nibwo twabonye ko nibwo none tubona ko ariko ngo yashatse gushaka umuntu ushaka kubagira ate kumuzabavana muri ubwo bubata, ihagurutsa Mose nguwo. Imibereho ye ntabwo ngiye kubabwira ngaha, ariko nimuzabikurikirana neza muzabona ko nawe ahantu yanyuze mu bintu bigiye bikomeye, uburyo yabayeho mu bitangaza by'Imana, agakurira aho ngaho ibwami, ariko yarangiza akabona ko Imana ku bikorwa igomba kumwigisha. None yagomye kugira yamujyanye mu butayu kugira ngo ajye kwiga, kugira ngo azashobore kuba yazacungura ubwoko bw'Imana. Ibyo byigwa tuzabireba neza. Aho ngaho murabona ko hari ikintu agomba kuzakora, azagikora kubera ko azaba agiye kureba abantu bataye Imana, ndetse bagisigaye basenga ibigirwamana by'Abanyegiputa. Hari bake cyane bagifite ibyiringiro ku mucunguzi wabo. Rya somo ryatanzwe ku gihe cya Adamu ryari rifite kuzasibangana, ntabwo bari bacyubaha Imana, ntabwo bari bakihimbaza. Nizo mpamvu Imana yabwiye mu butumwa yahaye Mose, yaramubwiye ati genda umbature ubwoko bwanjye, bugenda bujye kunsenga, bongere kugira bate kuramya Imana no kwihimbaza. Ngubwo ubutumwa Imana yari ishihaye bagiye kureba Farawo, aravuga ati reka ubwoko bwanjye bujye aho ngomba kunsengera, bongere bagire bate bave muri ubwo bubata. Aha ngaha icyo ndi gushaka kubihuza gatoya, ndagira ngo dufate urwo rugendo rwo kugiye bazava muri ubwo bubata, twongere tubigereranye neza na kiriya kintu cyo kwihana. Mbese bajya kuva muri ubwo bubata byagenze bite? Nuko Imana yakoze ibitangaza, ikora ibitangaza imbere ya Farawo, kugira ngo bigende bite, kugira ngo abana b'Imana nabo ubwabo barushaho kugira gushikama, bagira ibyiringiro bifashe koko, bavuga ati ko bagira ukwizera gushikamye, bavuga ati koko Imana yacu koko n'ubu. Ndetse n'iryo somo nanone rya somo rya kera n'ubundi Adamu yari yarahawe ryo kugira kwizera Imana yabo, kwihana no kugira bakagira ibyiringiro, kwizera.
nidukoma aya mateka nimuyasoma neza mubona yuko iyo bavuye aho ngaho bajya kuva aho mu Egiputa, ku banyamahanga nabo bamwe bari bamaze kubona ko Imana y'Abisirayeli koko ari Imana ikomeye. Hari bamwe bemeye kuvuga bati ibyo bari abantu bakora turabikora, nibagera zo turajyana nabo, kandi bakuri ko byagenze bamwe bajyanye nabo. Ntabwo ngiye kubabwira ibyo kuntu urwo rugendo rwabo rugendo rwabo mwiga ko bagomba kujya he, bagomba kujya i Kanani. Nibuke ko natwara igihe tujya tuvuga ko tugomba kujya i Kanani ho mu ijuru. I Kanani ho mu ijuru washaka twahita tuhahuza n'iki nanone, twahahuza na buriya bwami bwo mu ijuru nyine kivuga. Ni ukuvuga ngo ni uruhe rugendo nanone barimo, ni uru rugendo n'ubundi narwo bagiye gukoramo, ariko none Imana igiye kubiha mu kindi kigo. Bagiye kuzambuka iki, bazambuka inyanja itukura, bagende mu butayu, nyuma yaho bazagira bate, bongere bambuke Yorodani. Numva ko bazambuka ahantu hehe habiri. Iyo bintu bizirikane ko tuzongera tubihuze na bya ubutumwa bw'iteka ryose, mu busobanuro twabonye ko hari intambwe tuba tugomba gutera. Muri ubwo icyo gihe abo ngabo bashoboye kwihana, abo ngabo nibo bagiraga bate, niyo bari bafite none kugira gute, niyo bari bafite kuva mu Egiputa. Abari bemeye kwihana niba bagomba kuva mu Egiputa bakajya mu butayu, bagiye kugira bate, bagiye kwigishirizwa noneho ukubaha Imana, uko ariko uburyo bagomba kubaha Imana, bagomba bagusabana n'Imana yabo. Ariko murumva ko bagomba kuba babanje kuba ikintu cyo kugira ibyo byiringiro ku Mucunguzi cyangwa se ku Mana, bakagira ukwizera gushikamye, bubaha Imana no kwihimbaza. Nyuma yaho bakashobora gutera iyo ntambwe ya kabiri. Noneho rero tubonye ko bageze mu butayu, niho cyakigwa noneho cyo kuvuga ngo bazacungurwa bate. Niho twabonye yuko Imana yabwiye Mose ngo unkorere ubuturo, ihema, unyubakire ihema, kandi ko iryo hema urebe ishusho yo mu ijuru. Twabonye ko muri kuva ku gice cya 25 ku murongo wa 8 no ku murongo wa 9 haramubwira ati urebe witegereze ishusho y'ubuturo bwo mu ijuru, noneho ugira ute ukore ubumeze nka bwano ku isi, nze mburane nawe. Aha twabonye ntabwo mbisubiramo cyane, ariko twabonye ko ngo hari iki yatugomba kutwereka umurimo wo kutweza ugukiranuka kwa Kristo, ko uwo Mucunguzi hakazaboneka n'ibyo yerekeranye n'iby'urubanza. Ukaba ari wo murimo uwo Mucunguzi warategerejwe yagombaga gukorera abanyabyaha. Aha ngaha twabonye yuko mu byigishwaga biriya byo mu butambyi hari harimo ziriya intambwe ebyiri, intambwe nanone harimo intambwe ebyiri, intambwe y'aho hera na hera cyane. Aho hera twabonye yuko nyine ngo ugomba kuhagera n'ugeze n'uwejejwe. Aha ngaha hari ikigo cyo kuvuga ngo harimo kwezwa, ngiki kigwa kigaragara kiza kiza kutubwira uburyo tugomba gukira. Ni gute tuzakizwa? Ni uko tuzezwa, hazabaho umurimo wo kutweza. Ariko na nyuma yaho noneho tumaze kwera, tumaze gutunganywa, noneho tukagira ate, ntabwo dushobora gucirwaho iteka nk'uko twabibonye mu Baroma igice cya 8 amagambo ntabwo byasubiramo ngiye bugisomere. Igice cya 8 niho tugira ngo ntawe ushobora kuduciraho iteka wundi, kandi ntawe yaduciraho iteka kuko turi muri Kristo Yesu. Uwo Kristo uwo kutuvuganira, uwo nguwo niwe ushobora gutambya iwacu, niwe ushobora gutuma n'ubundi tugira dutambuka twemye imbere y'intebe y'urubanza, tukabarwa nk'aho turi abakiranutsi, tukabarwa ko turi abakiranutsi, nyuma tukerezwa kujya muri ubwo bwami bwe bw'ijuru, tukaba cyaha kikaba kirituvuyeho, noneho tukaba tubaye abakiranutsi. Babandi bashobora kugira bate kuraga ubwami bwo mu ijuru, bashobora kuraganwa na Kristo. Ngicyo ucy'umurimo aho bakudukora. Ariko no mwibuke ko yuko
ibi byose byagomba kuba byari kuko wa wundi cya gihe cya mbere cyabwa butumwa bw'amarayika wa mbere cyari twagomba kuvuga ngo hari igihe cyagombaga kuzabaho. Twabonye yuko ibyerekeranye no n'ibyo gihe tubona yuko ubuhanuzi bwa Daniyeli aribwo bugenda butwereka ibyerekeranye n'igihe, kugira ngo twibaze ngo uwo mucunguzi yazaza ryari. Twagomba kubikunda Daniyeli ugomba kubidusobanurira. Ibyo twabibonye ntabwo nshaka kubisubiramo cyane. None ni ukuvuga ngo ubuhanuzi bwa Daniyeli ufite umwanya wabwo kugira ngo dushobore kugenda. None ikintu twongeye twibuke nuko uwo mucyo utanzwe, uriya mucyo utanzwe, umurimo Kristo azadukorera. Twibuke abantu none babiri bari mu zanzira ebyiri, bamwe bagenda mu mucyo Kristo abaha. Ni ukuvuga ngo aho igihe kigeze hari ubutumwa tuba turi guhabwa, hari umucyo tuba turi guhabwa, kandi uwo mucyo dusaba kugira ngo tuwugendere. Abantu bora no kugeza ubu ngubu baba batarigeze bashobora kwakira umucyo werekeranye n'ibyo n'umurimo Kristo adukorera, ariwo tubona mu buturo bwera, uwo murimo w'ubutambyi. Abantu batishobora kubatesha ko umucyo ubwo si twumva ko baba bari hehe, baba bari muri bandi bakibazo byo kuvuga ngo mbese tuzacungurwa dute, ndetse n'abandi babibabaza nabo barasigara bose mu gihiraro bakavuga ati ntabwo tubizi, gusa icyo tuzi ni uko hari umucunguzi. None mu cyongera cyo kuvuga ngo icyo tuzi ni uko yamennye amaraso, ariko ntabwo noneho kandi iyo kumenya amaraso nanone iyo tuyurejyanye neza urabona usanga ko ni cya gitambo, ni bwa butumwa bwa mbere bw'amarayika wa mbere. Aha ngaha rero ni ingorane zibereye kuri bamwe, kuko benshi batigeze bakira ubutumwa bw'amarayika wa mbere ngo bashobora kugira ngo kwihana no kwezwa. Ntabwo bashobora kuba batera intambwe ya kabiri yo kugira ngo bagire umurimo wo kwezwa. Hari ubuhamya bwa bamwe tujya tubona, murabona hari mu madini hirya hino, hari mu mapantekote, abapedodise n'abandi hose hirya hino, usanga hari amatsinda y'abantu basenga bumva bari kubaza bavuga ati Mana dusobanure, hari ibyo tutari kumva ryo dukeneye. Ariko ngo abo bose muri ubwo bushake bafite ni uko Imana irabagenda kandi ikabereka, ndetse bimwe ikabaha umucyo. Ariko uwo mucyo iri kubaha nanone ni ukuvuga ngo abo ngabo gukiranuka kwabo Imana iri kubona ni ukubera mu kuba bya bindi bikeya bamenye, bya bindi byo kubaha Imana no kwihimbaza. Ibyo rwose babirimo, barumva ko bafite gushaka kurushaho kurusobanukirwa n'kurusha kumenya iby'Imana. Ariko ikindi bakeneye nanone cya kabiri bakeneye ni uko bakeneye kuzakira kumenya uwo murimo Kristo abakorera, kuko iyo umenya uwo murimo Kristo agukorera ni hahandi n'ubwo kuzaba ngo mbese ibyo byabaye ryari, ni hahandi ubwo kuba nanone kugera muri mucyo nanone ubuhanuzi. Ubwo buhanuzi kugira ngo bugire bute budufashe kugenda tureba aho tugeze mu gihe, noneho dushobora kuzasobanukirwa n'igihe intambwe ya gatatu rero izatangirira, igihe umurimo wo kwezwa wagombye kuba warangiye, kugira ngo noneho twebwe tugeze dute habe tugize igihe kirangira, igihe kirangira ry'imbazo tumenya aho kigiye kugera, kiri hafi kurangira, kiri hafi kugera. Nuko rero hari ikintu tugomba kurushaho kubona. Aha hantu uburyo ngo tuzacungurwa, murabona ko hahita haza iki? Hahita haza ibi byerekeranye n'ihema. Rya hema turi kubona ngiri, turi kuribona hano, ni kubona kwera ku ishusho. Ni ukuvuga ngo ubuturo bwari buri mu butayu. Murabona ko hari ahantu hari igicaniro, kandi cya gicaniro cy'igisho cya mbere. None ibindi bigiye gukurikirana ni uko agomba kwereka ko agomba kwezwa. Umuntu wejejwe ni ugomba kugira ate, ugomba kwinjira ahera. Kandi ahahera nanone hakaba hari izira ntambwe ebyiri. Muri izo ntambwe ebyiri nane ari kubabwira ati none igihe ni ukuvuga ngo iyo umuntu amaze gusobanukirwa, amaze kugera n'umucyo, niyo hari azashobora kugera no kureba amaso akayerekeza no kubyerekeye n'igihe cyo kuvuga ngo ibi bizageza ryari, mbese igihe kigeze ryari, igihe cyegereje.
abadashobora kuba baragize ko kuri uru rwego rwo gusobanukirwa n'ibi, abo ngabo n'abandi bahitwa bo baba bameze bate, baba biyicariye batuje, badashobora kuba bavuga ngo tugeze hehe mu nzira y'agakiza, ubwo hari ya ntambara mbese iherezo ryayo ko rizabaho ryari cyangwa rigeze hehe. Ibyo ngibyo ugasanga noneho habaye ikibazo cy'uko bagiye gutera urujijo. Ni ukuvuga ngo abandi banze wa mucyo kugira ngo basobanukirwe n'ibi by'ihema, wa mucyo Imana yatanze ikawuha Mose igihe bari mu butayu. Murumva ko ingorane zivuka nyuma yaho. Twabonye ko nanone nyuma yo kubera kuvuga kwanga ubuhanuzi bwa Daniyeli, icyabaviriyemo ni uko ngo byatumye abantu badashobora kugira batashobora gusobanukirwa n'igihe Kristo umucunguzi wabo yaziye, ndetse noneho tugasanga noneho badashobora kuba bazananwa nanone, kuko twabibonye yuko abantu badashobora kuzasobanukirwa n'igihe cya nyuma nanone tugezemo, igihe kiragera ry'imbabazi, bavuga bati ko igihe kigeze. Ngubu rero wa murimo wa marayika wa kabiri, umurimo wo kwezwa no gutungana cyangwa se gutunganywa, ni uwo ngo nyine noneho tubonye muri uru butumwa iteka ryose, ni hariya hantu bihagarara. Noneho tugomba kwibaza ni ukuvuga ngo mbese noneho ni irihe sano riri kuboneka na buriya butumwa tubonye aha ngaha muri uwo murimo wa marayika wa kabiri, niyo tuwuhuriza na bya bindi twize kuri bwa butumwa bwa Mireri bwa muri amateka y'ibyahishuwe tubona mu byahishuwe 14, buriya butumwa bwa marayika batatu. Ndagira ngo mbibutse yuko buriya butumwa bwa marayika batatu nk'uko twabonye ko ari ubutumwa buri kuza mu gihe ari umutumwa buri kugena n'iki n'umucyo w'ubugorozi. Uwo mucyo w'ubugorozi waje ari ukugira ngo utegura abahantu bagomba kubutanga ubutumwa bwa nyuma buheruka bw'ibyahishuwe 14 ku murongo wa 9 kugera ku 12, ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Naho ubutumwa bwa marayika wa mbere, ubutumwa bwa marayika wa kabiri, mu kigo naberetse cyuko umucyo w'ubugorozi ukuntu umeze, yuko abo ngabo ni umurimo wo kuyote wo kwihana, ubwo tumaze kwibona kwihana, kugira ibyiringiro ku mucunguzi marayika wa mbere, kubaha Imana no kwihimbaza, noneho hakagira umurimo wo kwezwa no kugira ngo abantu batunganyirizwe gukora uwo murimo, iyo nshingano ikomeye iri imbere yabo bayitunganije. Icyo nshaka aha ngaha icyo tugomba kubona ni uko ubwo butumwa n'ubundi buri aho bw'ubugorozi, mu mucyo w'ubugorozi aho ngaho nk'uko twabibonye, ni uko n'ibihe bya mbere nanone kikuba imbere hose hajya haba umucyo w'ubugorozi. Ndetse aha ngaha twahita tubibona yuko mu byo tubonye mu mwanya, ni uko kuri cya gihe cy'uko bari bagiye kuva none mu Egiputa, hari igomba kuboneka ubugorozi nanone bwagomba kuboneka, ariko none bari kugira bate ikigo cya mbere cyo kugira ngo bagire nabo batambe, ntabwo bagomba kongera wenda ngo batere icyo kigo cyo gutamba ibitambo nk'uko byakorwa kuri, ahubwo icyo babonye ni uko ibitangaza Imana yakoze icyo gihe yahise bajyane ku ishusho ibereka ukuntu Imana yari nyembaraga, ariyo mushobozi ushobora kuba ariyo mushobozi wa byose, ari nawe ushobora kubacungura, noneho kugira ngo icyo noneho bagire bate bategurirwe tuzakira wa mucyo wo twabonye mu kuva igice 25 ibya rya hema bitwereka umurimo w'umucunguzi azabakorera, aribyo gusuzana cya kibazo kibazwaga cyakera ngo mbese ni gute tuzacungura no kongera kwibaza ngo bizaba ryari. Twabonye ni musoma amagambo twabonye mu ntambara ikomeye n'abatwa mu ngabo tugiye kuyasoma n'ubundi batubwira ko ngo une grande analogie caractérise les réformes qui de siècle en siècle jalonnent le progrès de l'œuvre de Dieu, étant donné que les voies divines sont immuables et que les mouvements importants du temps présent trouvent leur parallèle dans l'histoire. Les péripéties de la vie de l'Église au siècle passé nous offrent de précieux enseignements. Turabona ko ngo nk'uko mu mucyo w'ubugorozi bwabayeho kuva ku bihe bya mbere byose, mu mateka y'ibinyejana byose byatambutse bijya mu mateka y'umurimo w'Imana, ayo hari ubwo mucyo w'ubugorozi bwose hari ibintu byose bihuriyeho, byose biba bihuriye, bifite ibintu bihuriraho byose. Nizo mpamvu uwo mucyo w'ubugorozi bwatambutse mu gihe cya kera, ubwo nayo mbuze ubwo ku gihe cya Mose,
ntabwo dufite icyo tubwigiraho, ndetse bushobora kubuhuzwa n'ibyo turi kubona muri gihe cya nyuma, muri byahishuwe 14. ndetse noneho ni nabwo none tubona yuko no muri kiriya gihe cya Kristo, mbere yuko Kristo aza, twabonye ko habanje kugira ati habanje kuboneka ubutumwa buhamagara abantu kwihana, ubutumwa bwatangwaga na Yohana Umubatiza. Ababwemeye nibo bashobora kugira bate none bashoboraga kwakira umucunguzi wabo. Murabona ko uwo mucyo w'ubugorozi n'ubundi uba ufite n'ubundi aho uhurira n'ibyo yose ifite aho ihuriye n'izo ntambwe eshatu zose, izo ntambwe ebyiri marayika wa mbere na marayika wa kabiri bari kwereza abantu umurimo runaka. baravuye mu Egiputa, bari mu butayu, hari mu butayu barahino, baguma bari kwigira, bari gutozwa kugira ngo bagire bate bashobora kwinjira i Kanani. Ku gihe cy'intumwa, abo ngabo n'abaga bari kwitegurwa kugira ngo bagire bate bazatangaze umucyo, babwira abantu yuko umucunguzi wabo uriya Yesu w'i Nazareti ari we mucunguzi wabo, ari wa wundi uvugwa mu byanditswe, wa wundi nanone Adamu na Eva bari bategereje, kugira ngo noneho bakongera bakarushaho kuba basobanukirwa. None mu bugorozi bwa dufite ubwo turi kuri ubutumwa bw'ibyahishuwe 14, ubutumwa buheruka butubwira noneho yuko mu mucyo utubwa marayika wa mbere, umutima na marayika wa kabiri bategura iki? Bategura abantu kugira ngo bagire bate bakore umurimo uheruka wo kubwira abantu ngo kwitondera ibyaya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, agahembe gatoya uko twayibonye, ntabwo ngeno nyabitinda. Ubwo rero iyo turi kubona kuri iyo sano, nuko nguko iyo sano irahari koko. Iyo sano irahari, ubutumwa bw'amarayika wa kabiri bwo buzatubwira ngo ubwo nesha beka mbazi gatoya ariko bari kumurikira kuri mbereka kuri ko nanone murabona ko muri biriya bintu uko byagiye bitambuka nyine, hari aha mbere yuko turagize intambwe ya mbere, haba hakenewe kugira ngo ujye kwinjira ku ntambwe ya kabiri, hagombaga kuba iki? Hagomba kugira, nibuke ko twavuze yuko hari Yorodani, hariho Yorodani, hariho n'inyanja itukura, hari ahantu mugomba kwambuka, kandi hose kuhambuka habaga hari umucyo Imana yabanje gutanga mbere ubanziriza, kugira ngo uwo mucyo w'ubugorozi wakirwe, abemeye kwakira bashobora kujya gutera intambwe ya kabiri. Iyo ntambwe ya kabiri kugira yo kubatunganya, none nyuma yaho nanone kugira ngo abashe gutunganywa kuko batunganijwe, ari bashobora kugira bate binjire mu mucyo, ubutumwa bw'uwo mucyo wa gatatu, binjira nyine bagenda bagana i Kanani. Kuko twari twabibonye ibigo byo noneho Pawulo we abivuga mu byahishuwe, no mu byakozwe n'intumwa ku gice cya 13 ku murongo w'igice cya 3 umurongo wa 19, niho noneho avuga ko uwo abwira abantu ngo nimwihane, noneho akabereka ko bagomba kugira bate, bagomba kugira umwanya wo amagambo reka kuri murongo wa 19, ntabwo Kinyarwanda cyiza, reka nyarebe kugira ngo ushobore kuvuga mu Kinyarwanda cyiza, kuko rimwe na rimwe hari igihe umuntu akoresha amagambo ijambo ntiryumvikane neza uko riri. Reka ndisome uko riri. Batubwira yuko byakozwe n'intumwa igice cya 3 umurongo wa 19, niho Pawulo yabwiraga abantu guhera ku 17 guhera bari kuvuga ko yari kuvuga ko ati ibyo mwabikoze mutabizi, mwabikoze mu bujiji, ariko noneho ariko iby'Imana yahanuriye mu kanwa k'abahanuzi bose yuko Kristo wayo azababazwa ibyo yabishoza, nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone uko izayiturwa ku mwami Imana
igihe cyo guhemburwa. Pawulo ahangaha noneho kuri yego ntambwe ya kabiri yo atuye ko ari igihe cyo guhemburwa. Igihe cyo guhemburwa, hahemburwa iki? Ikintu cyari giye kubura ubuzima, ikintu cyo gihemburwa. Mwibuke naryo tubona amagambo tubereka tuvuga ngo akatugata amagufa yumye aba akeneye kujya gusubizwamo ubuzima. Ibyo mugende mutugereza kuri gusubizwamo ubuzima, gusubizwamo nizo mbaraga guhemburwa. Nicyo kuvuga ngo uwo nguwo umunyabyaha nkuko ushobora kumuhembura niwe Kristo, ni Kristo wenyine. Ariko nyuma y'icyo gihe abantu bamaze guhemburwa, aya niho watubona bashyiraho kugira ngo muzabyisomere neza, kuko murabona ko bihura na za ntambwe nanone zishatu tubona, kuko hari mu buturo bwa buturo bwera twabonye ko hari harya hanze hari igicaniro, ndetse noneho hakaza ahangaha mu ihema akaba ari ahera n'ahera cyane. Marayika wa kabiri rero ni uyu ngo turebana n'uriya murimo nanone ikorerwa ahera. Iki kintu tuzakigarukaho, nzashobora kugitsindagira kuko tuzabibona neza, tuzarushaho kubibona neza. Iki kigomba gukorerwa hariya, mbese ni uwuhe? Kuri twebwe ni irihe somo tufitemo? Ni gute tugomba kuryitwaramo? Aha rero tubona na bwa butumwa bw'abamarayika batatu nanone bugiye buba bugomba kuza guhuza nanone buri guhura n'iri shusho n'ubundi y'ubuturo bwera. Tukabona yuko hari marayika wa mbere, marayika wa kabiri, marayika wa gatatu. Kandi marayika wa mbere akagira igihe cyo guhabwa imbaraga ingufu, ubutumwa bugahabwa ingufu nk'uko twabibonye, na marayika wa kabiri akagira umwanya wo guhabwa ingufu, ndetse na marayika wa gatatu akagira umwanya wo guhabwa ingufu. Ari handi twibazaga tuti azahabwa ingufu ryari? Ibi ngibi nguko none ubutumwa bukabugiza bute? Bukaba burangiye. Ni ukuvuga ngo bwa butumwa dufite bwa nyuma bw'iherezo ry'isi, ni ubu ngubu ubutumwa tubona mu byahishuwe 14, bwa butumwa bw'abamarayika batatu byahishuwe 14. ariko none nyine turi kureba aya mateka y'abamirere, kugira ngo aya mateka nubwo twayibonye ubwo buhanuzi, ubwo bugorozi bwaho butushobora gutuma dushobora gusobanukirwa n'ubugorozi noneho buheruka buzagira bute, buza kuri ibi byahishuwe, buzana no gukurura no guhabwa ingufu bw'ubutumwa bw'amarayika wa gatatu. Nk'uko ryo kwibabwira ko ibyahishwe 18 tuzayibona tugera ku butumwa bw'amarayika wa gatatu. Reka twihuse rero, mureka turebe neza noneho umumarayika wa kabiri waraza avuga ngo iraguye Babuloni, iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye. Ntabwo ngiye guhita twimbikira ngo tuze tubona neza ibyaho, nuko icyo tushaka kugira ngo tushaka kubihuza na ya mateka. Twabonye yuko kugiye cya Mirere ikibazo cyavutse n'iki, nuko banze ya karita y'1443. iriya karita iriho iki? Iriho ubuhanuzi bwa Daniyeli, iriho n'iki? Iriho n'ubuhanuzi bw'ibyahishuwe. Ni ukuvuga ngo abantu banze uwo mucyo ntabwo bashobora kuba basobanukirwa n'iki, ntabwo bashobora kuzasobanukirwa n'igihe tugezemo, ntabwo bashobora kuzasobanukirwa ntabwo byandi twavuga kuba ubwabo bateremiye n'umucyo w'umurimo Kristo adukorera, ngo tumenye ko ari igihe cyo kwezwa n'igihe cy'urubanza. Ibyo urumva ko nizo mpamvu no kwirirwa batatekereza ibyo kuvuga ngo mbese bizaba ryari, ntabwo ibyo babikorwa bitekerezaho kuko ntabwo byabizi. Ngaho ingorane ziri, ikintu nagira ngo nyibutse neza, aya mateka twarayize, ntabwo nyasubiraho, twarayize. Gusa icyo nshaka kugira ngo mbereke nuko ubutumwa bwa marayika wa kabiri butangiye ryari, bugiye kuza, ariko habanje kuba ya ntambara kwanga umucyo, yo kwanga uwo mucyo, kwanga ubutumwa bwa marayika wa mbere. Bwanguhe ubutumwa bwa marayika wa mbere n'ubuhe? Buduhamagara abantu kwihana no kugira ibyiringiro ku mucunguzi. Ngaho rero none ikindi kibazo kivutse, ni ukuvuga ngo niba umuntu adafite icyo kintu cyo kwakira uwo mucunguzi, cyo kumugiraho ibyiringiro, ni ubuhe butumwa bundi ashobora gutwara? Aha ngaha ntushobora gusanga noneho mu madini hirya hino, kubera ko uwo mucyo wo gutekereza yuko hari umucunguzi wabo, ndetse umaze kubigeza aha ngaha mu murimo wo kutweza no kurutunganya, uhagara n'ibindi bintu bikurikiyeho, nta hantu uzasanga noneho abantu bahisemo kwishakira ibintu byo kubahugenza abayoboke babo, kuko bafite iki? Bafite ibindi babashakaho, atari kuvuga ngo bashaka kubajyana mu bwami bw'ijuru.
kuko nabo ubwabo ntabwo abahazi, kuko ubwabo ntabwo ubwabo bashobora kuba bavuga ngo dore icyo umurimo Kristo uwo murimo dukorerwa nguyu. ubwo murumva aho ingorane zavutse hahandi hambere, ndetse kuri za nzira nk'uko twabibonye kuri izo nzira ebyiri, kuri icyo gihe cyo kubibaza ngo tuzacungurwa dute, niho kiro nabo ubwabo biturutse aho ngaho. Ntabwo iki gice rero twebwe icyo tugiye gukurikizaho noneho turi kureba ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Ubwo butumwa bwa marayika wa kabiri mwibuke ko bwaje twabaje kureba iki, hari twabaje kureba yuko ngo hari ubutumwa bwahabwaga abantu bari muri iki gihe, baba twabonye ko hari ubutumwa buri buhabwa itorero ry'i Sarudi ku gihe cya gatanu. Imana yatanze ubutumwa bw'amatorero arindwi yerekana ibihe birindwi itorero ry'Imana rizageramo. Noneho iri torero rigeze ku gihe cya gatanu, aricyo gihura n'iki gihe bari kwigishwa, bari guhabwa ubutumwa bwa Imana muhimbaze. Niho bahawe ubutumwa, niho bagomba guhabwa ubutumwa. Noneho ubwo butumwa bukari bwagomba gutuma bashobora kujya bate bakomeza gushobora gutera intambwe bakagera ku butumwa bwa marayika wa kabiri, wa murimo wo kugira bate wa murimo wo kubeza. Ariko none ikibazo tubonye nuko ngo ubwo butumwa barabwanze. Muzasoma mu ntambara ikomeye ku gice cyaho niba ari igice cya 21, aho batubwira ubutumwa bwanzwe. Rero ntambara ikomeye, icyo kigo muzagisoma rwose mu kirangiza cyose muzavuramo ibintu byinshi. Ariko ngewe aho nshaka ntabwo ndiyihutira cyane kubajyana kuri ubutumwa buhabwa rero bari abantu bo muri cya gihe cya gatanu. Marayika, ijambo ry'Imana rivuga ngo wandikire marayika w'itorero ry'i Sarudi, ni igice cyaho cya gatatu, igice cya gatatu uriya murongo waho wa mbere niho batubwira ngo wandikire marayika w'itorero ry'i Sarudi, wandikire marayika w'itorero ry'i Sarudi uti ufite imyuka irindwi y'Imana n'inyenyeri indwi, aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'uko uriho, nyamara ukaba uri intumbi. jya uba maso ukomeze bigiye gupfa, kuko nabonye ko ari nta mirimo mwakoze itunganye rwose imbere y'Imana yanjye. Nuko ibuka ibyo wakiriye n'ibyo wumvise, ubyitondere kandi wihane. Aya magambo ari kubwirwa abaporo muri cya gihe cya gatanu. Babandi bari bagize bari babanje kugira kurwanya za nyigisho z'ubuyobozi zazanywe na Roma. Ariko noneho ahangaha nabo ariko Imana ivuga ati nta bindi si byo mwakoze, ndabona ko hari ikibura, hari ibindi bintu bikiri kubura. Noneho nibwo yababwiraga ati noneho kugira ngo mwebwe abo tuzakomezanya mu murimo, niyo kuri umurongo wa 4 irababwira iti icyakora ufite amazina make y'ab'i Sarudi batanduje imyenda yabo, nibo bazagendana nanjye bambaye imyenda yera kuko babikwiriye. Abo bagabo bazagira bate? Abo ngabo batanduje imyenda yabo, abo ngabo ngo nibo bazajyana na Kristo bambaye imyenda yera, ngo kuko bagize bate kuko babikwiriye. Bazaba bambaye imyenda imyenda yera. Mwibuke bya magambo twabonye yuko igihe Adamu na Eva bari bamaze gucumura, bambaye ubucwarita, batangiye kwidodera imyenda yabo, bambitswe umwenda, bambitswe uruhu. Urwo ruhu rwaruvuye kuri rya tungo ritigeze rigira icyo rikora kibi, ariko noneho ryabaye igitambo. N'ahangaha noneho hari kuvuga ngo hagiye kwambikwa, abantu bagomba kwambikwa ugukiranuka kwa Kristo. Bagiye kwambikwa ugukiranuka kwa Kristo. Abo ngabo niyo bagiye kugira bate, bagiye kwinjira hariya hera muri ya murimo wo kwezwa. Umunono umurongo ukarangira uvuga ngo unesha niwe uzambikwa imyenda yera, kandi sinzahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo
nzatura izina rye imbere ya data n'imbere y'abamarayika. Ahangaha turi kubona ngo umurimo wa Kristo azakurikiye nuko azasabira abo bantu, azabambika imyenda gukiranuka, kandi noneho amazina yabo ntabwo azahanagurwa mu gitabo, ahubwo bazabagumya kubavuganira imbere ya data. Twibuke umurimo w'umutambyi. Umurimo w'umutambyi no kujya ute ni uwo kuvuganira uwo nguwo ni wo kuzana igitambo, uwo nguwo wihannye, uwo nguwo ushaka kwezwa. Ngicyo murabona aho ubwabo tubona buri kugenda bihurira neza nawe. Noneho tugiye dukomeje nuko tubona yuko muri kiriya gihe bamaze kwanga ubutumwa, les églises ayant rejeté le message du premier ange, elles refusèrent d'accepter la lumière céleste et perdirent la faveur de Dieu. Elles mirent leur confiance dans leur propre force. En s'opposant au premier message, elles se placèrent dans une condition telle qu'il leur fut impossible d'être éclairés par le message du second ange. Mais les bien-aimés de Dieu, opprimés, acceptèrent le message. Babylone est tombée et ils quittèrent les églises. Babylone est tombée, le message du deuxième ange d'Apocalypse 14, verset 8. Donc, ceux-là qui commencent à marcher avec Christ en vêtements blancs, ils sont opprimés. Mais ils seront obligés de quitter ces églises apostates. Abo ngabo ngo banze ubutumwa bw'amarayika wa mbere, ba bandi banzira karita y'u-443, abo banze kwakira umucyo uva mu ijuru, abo ngabo ntabwo bari bakiri kumwe n'Imana, ntabwo Imana yakibishimira. Abo ngabo kwanga umucyo uvuye mu ijuru ngo bagiye bihikize mu kintu cy'umwijima, ku buryo batashoboraga kwakira umucyo, batashobora kwakira umucyo w'amarayika wa kabiri. Ni ukuvuga ngo ntabwo bashaka kwinjira muri uwo murimo wo kwezwa. Au moment où s'approchait la fin de la proclamation du message du second ange, je vis une grande lumière qui resplendissait du ciel sur le peuple de Dieu. Le rayon de cette lumière paraissait aussi brillant que ceux du soleil. J'entendais la voix des anges criant, voici l'époux, allez à sa rencontre. Ubwo butumwa bw'amarayika wa kabiri baba buri gukira iherezo, ngo habonetse undi mucyo mwinshi cyane. Uwo mucyo noneho wo wari umeze nk'umucyo w'izuba ryaka cyane. Noneho ngo ariko ngo ubwira bavugaga mu ijwi ryawe rivuga ngo umukwe araje, nimusohoke mu musanganire. Iki kigo tuzakibona aha ni hantu ubutumwa bw'amarayika wa kabiri buri guhabwa ingufu. Abo ngabo bagize igihe cyo kuvuga ngo bagiye gusanganira umukwe, ni ukuvuga ngo bamaze kugira bate wa murimo wo kwezwa. Ni ukuvuga ngo irangira ry'umurimo wo kwezwa ni uko abantu bagomba kuba bari biteguye no buri kugira gute gusanganira umukwe. Ibyo tuzayibona. Urabona ko ngo bari bwa butumwa nanone tubona muri Matayo 25 aho tubwira by'abakobwa 10. Ari tuzayibona neza, iyo kigo tuzagisura tuzakireba neza. Twihuse rero kugira ngo ndangirize nabatindira cyane tuzakomeza tuyimbikaho. Reka mbabwira amagambo nanone akomeye atwereka ukuntu abo bantu bakira ubutumwa bw'amarayika wa mbere. J'ai vu un certain nombre de groupes de gens qui semblaient liés ensemble par les cordes. Yabonye ubutsiko bw'abantu mwenshi rero ngo bari hamwe bahambiriwe n'imigozi. Plusieurs d'entre eux étaient dans de profondes ténèbres, leurs yeux étaient dirigés vers la terre et il me paraissait y avoir entre eux et Jésus aucun rapport. Donc abo ngabo iri hari benshi babaga bari mu mwijima ukomeye cyane, ku buryo noneho ubwo ngabo bari bazirikanye hamwe bose, abo bose ngo abenshi nta babaga bari mu mwijima, amaso yabo
yerekeye ku by'iyo mu isi, ariko bigaragara ko nta sano iri hagati yabo na Kristo. Ubwo turi kubona ko abo ni abagize bati ni abanze bwabo tuba bwa marayika wa mbere, ntabwo bashobora kugirana isano na Kristo. Marayika nk'uko twabonye umurimo wo kutweza ukorerwa nande na Kristo. Mais disperser ces groupes, il y avait des personnes dont le visage semblait lumineux et qui fixaient en haut les regards. Ariko rero muri amagroupe n'ubundi ari impande zose hirya hino, hari harimo bamwe bakeya babaga bafite umucyo, bahanze amaso kuri umucyo. Des rayons de lumière venaient de Jésus, pareils à ceux du soleil, et les illuminaient. Hari umucyo wavaga kuri Yesu nk'uko izuba nanone bari kuvira abantu, uwo mucyo ukaba ari wagira ate wabamurikiraga. Uwo mucyo rero niwo wari umurikiye abo bantu. Un ange me dit de regarder attentivement, et je vis un autre ange qui veillait sur chacun de ceux qui avaient un rayon de lumière, tandis que les mauvais anges entouraient ceux qui étaient dans les ténèbres. J'entendis un ange crier, craignez Dieu et donnez-lui gloire, car l'heure de son jugement est venue. Muri abo bantu ngo muri amagroupe abarameze batyo, nuko noneho umushakazi w'Imana aritegereje cyane ngo abona muri harimo muri abo ngabo hari marayika ugenda uri mu ruhande rw'abo ngabo bari guhabwa umucyo, bafite umucyo. Ariko noneho abandi benshi nanone bari mu mwijima, bo ngo bari mu mwijima, nta marayika nyine bagomba begereye ubari ruhande. Noneho nibwo muyumvise ijwi rya marayika rivuga ngo mwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo guca urubanza gisohoye. Aha ngaha murumva ko ni uburyo wa mucyo nanone Imana iri gutanga, iri kubabwira ngo igihe cyagiye cyari cyarikiye za ntambwe ebyiri zikorerwa umutambyi akora. Aha ngaha bari kutubwira yuko umutambyi mukuru agiye gutangira wa murimo w'urubanza. Bahandi abo ngabo bejejwe, abo bashoboye kurangiza umurimo wo kwezwa, bagiye kugira bate, bagiye gutambuka, bagiye gushyirwaho ikimenyetso, bakavuga kemezwa ko abo ngabo bashobora kuraganwa na Kristo. Nuko rero noneho batubwira ko noneho ngo uwo mucyo w'agatangaza cyane wabaga uri kuri ayo matsinda, kandi ukamurikira abawakiriye. Ariko d'aucuns qui étaient dans les ténèbres reçurent la lumière et s'en réjouirent. Ariko abo ngabo bari mu mwijima nta n'umwe wawakiriye ngo nawe yishimire. D'autres résistèrent à cette lumière, prétextant qu'elle n'avait pour but de les égarer. Abandi nanone bamwe barawanga bavuga ngo uwo mucyo no kugira ngo ubajyane kure y'ukuri. La lumière passa donc loin d'eux et ils furent plongés dans les ténèbres. Nuko mucyo unyura hirya kuri bo, noneho bagira bate, bagwa mu mwijima burundu. Nguko ikikurikiyeho nuko noneho ceux qui avaient reçu la lumière de Jésus l'appréciaient hautement. Leur visage rayonnait d'une sainte joie, tandis que leur regard était dirigé vers Jésus. Leur voix s'unissait à celle de l'ange, craignez Dieu et donnez-lui gloire, car l'heure de son jugement est venue. Abo ngabo bari bakiriye umucyo wa Kristo, barawishimiye cyane. Noneho mu maso yabo hakarabagirana, bafite ibyishimo n'umunezero, noneho bahanze amaso kuri Kristo. Amajwi yose yabagahuriza hamwe abwira abantu ati mwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Ngaha bwabo tubunga marayika wa mbere uburyo bwari buri kurangira, bwari buri kurangizwa abo ngabo nyine. Abo ngabo abandi bavuze twabonye nanone ko abo ngabo batanduje imyenda yabo, murabone ukuntu bari muri uwo mucyo. Ni ukuvuga ngo twegere twibuke ya nzira twatangiye mbere ko
abameze nk'aberi abo ngabagenda bakira umucyo aho ugeze uko Imana ibaha umucyo bakawakira kandi uwo mucyo ukabamurikira. Nguho rero uko urugendo rwabo rwari rukomeje. Nizo mpamvu abangaba n'ubundi bari bagiye kugira bate, bari bagiye kugera muri uwo mucyo, bagiye kugendana, bagiye gukomezanya na Kristo. Lorsqu'il faisait entendre le cri, je vis que ceux qui étaient dans les ténèbres les poussaient violemment des épaules et des côtés. Ubwo icyo gihe babaga bari kumva, bari kuvuga iryo jwi ryabaga rikumvikana, abandi banze umucyo babarenda mu mwijima babaga bari kubatera za sentiri, bababwira babatera sentiri batabishimiye. Alors beaucoup de ceux qui appréciaient la lumière sacrée rompirent leurs cordes qui les liaient et se séparèrent ainsi de ces gens. Ahangaha aho bangabo bari bo abo bakiriye bari guterwa za sentiri, ariko noneho abo ngabo bakiriye umucyo babona ko nyine batashobora gukomeza gutyo, ahubwo icyo bakoze ni iki, bahisemo gutandukana n'abantu nk'abo ngabo. Ahangaha ndagira ngo mpuze n'amagambo nanone tubona mu byakozwe n'intumwa no bari igice cya 19 ku murongo waho niba ari wa 8 niba nibuka neza, ahantu tubona yuko none Pawulo ngo byahantu yari ari kwigisha bari muri Efeso, ariko ngo icyo gihe abona yuko abantu ngo bari kurwanya ijambo ry'Imana, bari kurwanya ubutumwa, ariko mu gihe yakoze byageze bite, byabaye ngombwa yuko afata akagrupu itsinda ry'abake baremeye ubutumwa, agira bate bajya mu nzu y'uwitwa, reka ndebe amagambo kugira ngo nta bahumye ngo ko bajya iruhande, bajya mu rugo rw'uwitwa ni igice cya 19, ni igice byakozwe n'igice cya 19 ku murongo wa 8 mwasoma amagambo. Bagiye mu nzu y'uwitwa Turano, no batangiye kubahisemo kujya bateranira, ariko urumva ko ibi byo gutandukana byo bihari ngombwa. Ahangaha murabona hariya nanone ikigero mu kizigira akarongo kuva kuri ubutumwa bwa marayika wa mbere kujya kwinjira mu butumwa bwa marayika wa kabiri, babandi n'ubundi banze ubutumwa, abo ngabo n'undi basigara aho ngaho, habagomba kubitira ikitandukana n'ubundi. Mwibuke yuko no gihe cya Kristo, igihe abafarisayo bose muri Matayo 23 ubwo yabasigiraga urusengero rwabo, yahindukiriye agatsiko kabakeya kabariho kabaye intumwa ze, abo ngabo habaye n'ubundi nabitandukanye. Icyo kiba tuzakibonaho neza, zagitsira n'ingaruka tuzagitsindagira neza, tugiye kureba umurimo wa marayika wa kabiri, tuzabisubanaho neza, tuzabubona ko ariko muri mwumvise yuko haba hari ntayo ntambwe, nkuko twabibonye ko ubutumwa n'ubundi bwiza bugenda bugabanyamo abantu mu bihande bibiri bitandukanye. Kikurikira tubona yuko ngo lorsqu'il fit cela, des hommes, donc lorsqu'ils se sont séparés, lorsqu'ils firent cela, des hommes appartenant à différents groupes et révérés par eux passèrent par là, quelques-uns en prononçant des paroles aimables, d'autres des paroles déplaisantes et faisant des gestes menaçants. Ils resserrèrent les cordes qui se relâchaient. Icyo gihe bamwe bari bamaze muri amagroupe, muri amatsinda, bamwe harabaje bakabona abo ngabo bari gushaka kugenda, noneho bamwe bakabibona bitabashimishije cyane, ngo icyo bakoraga n'iki, bashatse buryo ngo iyo migozi ahubwo bari guca, abandi bahitemo kwirusha kwifunga cyane. Uko babifunze bate? Ces hommes disaient constamment, Dieu est avec nous, nous sommes dans la lumière, nous avons la vérité. Mwumva amagambo y'imfabusa bakoreshaga byagura na yandi nanone kujya cya Yeremiya ubwo ubwoko bw'Isirayeli bagati nyaboneka bakabwira bakazana amagambo y'amanjwe yo kuvanga urusengero n'ahangana baravuze bati ces hommes disaient constamment, bakavuga buri gihe cyose ngo
Dieu est avec nous, Imana iri kumwe natwe, nous sommes dans la lumière, turi mu mucyo, nous avons la vérité, dufite ukuri kose. Umujakazi w'Imana aravuga ati je demandais qui étaient ces hommes. Umujakazi w'Imana arabaza ati abo bagabo bari bande. On me répondit que c'était des ministres, des dirigeants qui étaient à la tête de ceux qui avaient rejeté la lumière et qui ne voulaient pas que d'autres le reçoivent. Abo ngabo ngo bari guhambira iyo migozi, babuza abandi ngo bavuga ngo bari kumwe n'Imana iri kumwe nabo, ngo bari mu kuri, ngo bafite umucyo. Abo ngabo ngo nabo bayobozi bayo matsinda, bayo madini, abo ngabo nibo bari kubuza abo bizera babo ngo batabacika. Ayo muzasoma mu nyandiko za kera, promesse écrite kuri page 240, kuri promesse écrite kuri page 240 muri Gifaransa, mu Kinyarwanda yo ntabwo narebye neza, ariko mwahita muyabona, bibwira ko nta kibazo cyo kwita mubona mu cyo kubisobanukirwa n'ibindi. Nuko rero bene data, murabona yuko ubu butumwa turi guhabwa, ubutumwa bwa marayika wa mbere, turakubona ukuntu burangira, none tukabona yuko hagomba kuba iryo tandukaniro. Nizo mpamvu nkuko nababwira ngo ubushize twatinze cyane kuri ubutumwa bwa marayika wa mbere, kwari ukugira ngo buri wese afate umwanya wo gufata umwanzuro. Hari ubuhamya nongeye bugarukaho ndashimye, naje kumva bw'abantu ahantu hamwe muri numva bamwe babwiraga babaga bari mu madini hirya hino, baba bafite amatsinda yabo basenga bashaka gusobanukirwa akuntu Imana yagiye ibegera, iragera bwabwira ati ibyo byose ibi cyangwa ko mwabikiranutsemo ndabona muri kubikiranukamo, ariko hari umucyo mutabonye, ibereka ko hari ibyo batagomba gukurikiza, cyane bereka ngo byerekeranye n'isabato, yo ati mwagumye kwigishwa ibintu by'ibinyoma, ariko hari itorero rigisha rishingira umucyo wari ku byanditswe, ibyo ryigisha rikabishingira ku byanditswe. Abo ngabo dore nimugende mu basange, ati kuko mufite umurimo. Impamvu hamwe aho ikintu mvuga nti ubuhamya mubahe nanjye kandi numva ko bushimishije, ni uko umurimo abantu bafite, ni ukuvuga ngo bo barangije iki? Barangije wa murimo wa mbere wa marayika wa mbere wo kwihana, wa wundi wo kugira ibyiringiro ku mucunguzi. Noneho bagiye kugira bate? Bagiye gutera intambwe yo kugira ngo noneho basobanukirwe n'ubutumwa bwiza, bwa butumwa bugomba kubeza. Noneho ubwo ni ukuvuga ngo nibwo bamaze kuhagera, bagiye gusobanukirwa n'uwo murimo Kristo adukorera, bagiye gusobanukirwa n'izo ntambwe bagomba gutera, ndetse ngo bazahita basobanukirwa n'iby'urubanza, bahite bumva none n'intambara, bahite gusobanukirwa na bwa butumwa buheruka bw'ibyahishuwe 14 uriya murongo wa 9 kugera kwa 12, ubutumwa bwa marayika wa gatatu bureba ibya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, aricyo gihe turimo. Murumva ukuntu Imana igenda yiyoborera abantu bayo. Ikibazo ahangaha bamwe bashobora kwibaza ngo none se gukenda ngo bamwe batinze hariya, nuko icyo ushaka kubabwira nuko no bitwa ngo hari bamwe bataho kugira ngo banyure kuri iyo ntambwe ya mbere, ahubwo basinze ahantu baca ahandi bakihutimo kugira bavuga ngo tugiye mu butumwa bwa marayika wa kabiri, ndetse tugiye mu butumwa bwa marayika wa gatatu, batarageze bagera ku butumwa bwa marayika wa mbere. Marayika wa mbere kuvuga ngo twihane, mwongere mwibuke ko twagitangiriye kigwa uriya murimo wo kwihana no kugira ibyiringiro kuri Kristo. Abo ngabo igihe umuntu ataratera iyo ntambwe, ntabwo ashobora kwinjira mu butumwa bwa marayika wa kabiri, ntabwo ashobora kugera muri umurimo wo kwezwa. Nizo mpamvu uzajya usanga abo ngabo icyo kibazo twabonye girusha gukomera, ko mu itorero ryahawe inshingano yo gukora ubutumwa buheruka Abadivantisite, abo n'umutumwa wa marayika wa gatatu. Ariko noneho kubera ko nabo abenshi naho kugira ngo bamenye kugenda bihane muri icyo kigwa cya mbere cyo kwihana, kubera ko batigeze bihana by'ukuri, ahubwo bakaba aho ngaho nanone bagiye kuba gusa inkomyi y'umurimo. Ariko none Imana ngo abo ngabo bihannye bo irabazanye. Impamvu inabazanye kuko ni uko ibona ko hari igikenewe muri iryo torero, kuko ngubu turi muri cya gihe cya nyuma nyine giheruka cy'uko babandi Imana ya none iha umucyo ibwirana ngo dukebwa ngo nimwihane. Ati nimutihana ntabwo ndi kumwe namwe, n'ibyo mwakora byose ntabwo nabiha umugisha. Nimutihana ntabwo nabona ndi kumwe namwe. Twongere twibuke turebe neza nuko none abo ngabo barwanya umurimo bakavuga ngo turi mu mucyo, twahawe ukuri kose, ndetse abo bandi bari kuza babigira ibyo bababwira, abo ngabo
ni inzaduka. Ndagira ngo bene data mwongere muzirikane yuko kwezwa umuntu ku giti cye, kandi ubwo ku giti cye nk'uko Adamu na Eva bombi bari babiri bonyine gusa, ndetse ntabwo ari byari ko wenda umuntu umwe ku giti cye yagombaga kumva agomba intambwe agomba gukora, agomba kwihana. Muri uko kwihana akashyira ibyiringiro ku mucunguzi, agahora atakamba ati mucunguzi wanjye. Noneho ubwo twamaze gutera ziriya ntambwe, ni ukuvuga ngo icyo kigwa cya mbere kibanze kiboneke. Icyo kigwa cya mbere niyo ntambwe igihe itari yaterwa, nta n'ibindi byose ntibishoboka. Ntabwo umuntu ashobora gutera intambwe ya kabiri iyo ntambwe ya mbere itari yayitera. Nguko uko ubutumwa bwiza duhabwa, ubutumwa bw'amarayika batatu tuvuga, ubwo butumwa bw'amarayika wa mbere kubaha Imana no kwihimbaza, nk'uko nababwiye nuko mwabonye ko ari ubutumwa n'ubundi bwatangiye kera hose no mu gihe cy'itangiriro, ubu butumwa bwari buriho mu kubaha Imana. Gusa aho bitandukanira, aho bitandukana ubwo n'ibyahishuwe 10 n'amagambo tubona mu byahishuwe 14 ni uko hiyongeraho akarongo kuvuga ngo igihe cy'urubanza kirasohoye. Ariko ubundi butumwa kubaha Imana tuyihimbaze nubwo butumwa duhamagara kwihana no kugira ibyiringiro ku mucunguzi wacu. Mureke rero tuzakomeza noneho tugenda tureba ari amateka ya ba Mirere, tureba noneho buriya butumwa bw'amarayika wa kabiri buriya iraguye Babuloni, turebe bakimara gutandukana n'abo bandi intambwe bagomba gutera, uko byagombaga kugenda. Nuko twabonye ko ari amagambo yuko bagomba kuzongera kubona undi mucyo mwinshi, ari wa wundi wo butumwa guha ingufu ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, aribyo noneho byagombaga kubereka ko yari cyo kirangiza wa mucyo w'ubugorozi bamaze ariko babonye kuvuga ngo abo babaye batwara mucyo bagiye gukora ubutumwa bw'amarayika wa gatatu. Ubwo twamenye ubutumwa bw'amarayika wa gatatu bwarapfubye, hakaba hakeneye kubwo haboneka ubundi bugorozi nanone buzaba busa nk'ubwo ngubwo bw'amateka ba Mirere. Ubwo ngubwo bukaba aribwo nanone bugira ngo bugomba kugira gute, aribwo bugomba guha ingufu ubutumwa bw'amarayika wa gatatu bw'ibyahishuwe 18, aribyo mu byahishuwe 18. Mureke turangiriza aha tuzabikomeza. Imana igumye kuba hafi kandi bakomeze dusaba Imana, tugumye muri inzira yo kwezwa, atugumye gukiranuka, turwanire, tugire ishyaka ryo gutera intambwe, kuko igihe dufite gito cyane. Bene data, Imana igumye kuba hafi kandi bakomeze. Ndabibasabira kandi nanjye nisaba mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Mureke dushimire Imana yacu dusenga, tuyishimire. Data wera Mana yacu, turagushima kandi turaguhimbaza, kuko igihe cyose uturebana amaso y'Imana n'imbabazi ukatugirira neza. Ndakuraritse Data muri aka kanya, mugumye kongera kutwegera kugira ngo imitima yacu yezwe nawe, kuko ari wowe ushobora kudutuma dushobora kongera gusubizwamo ubugingo, tukashobora gutera intambwe tuva mu kibi, nk'uko ubwoko bwawe Mwami wabubatuye ubuvanye mu Misiri. Natwe ubu dukeneye kubaturwa, tukinjira muri icyo kigwa cyo mu butayu, aho tugomba kugirana isano, kuko ishyitse turi kumwe nawe. Niwe tubereka Mwami bikwiriye kandi byatugirira umumaro. Ni muri ubwo buryo nsabira none abo bose batatanye mu mpande z'isi bazakurikira ibyigwa, bakurikira amagambo duhawe yo kutangaza. Mwami Imana yacu bibafashe no kubishikamamo no kubikorera no guharanira gukiranuka. Ndagusaba nk'umwana w'umuntu kandi ibindi ubona Mwami byatugirira umumaro, bigatuma tuzaraganwa nawe Yesu Kristo. Tubyongereze nawe Data mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Ubwo rero murakoze, tuzakomeza gutaha. Mugire umwanya wo gukomeza kuzirikana. Video nirangira ndayibohereza kugira ngo muje uzakurikira, kuko ntabwo byose mba nabishatse kubisoma. Hari no byinshi bamusha kwisomera, banabashyira amasomo menshi kwitabo bandi gukoresha. Ntabwo mba nayasomye kugira ngo namwe ubwanyu mufate umwanya wo kubyigira ubwanyu. Nuko rero Imana igumye babe hafi kandi bigishe bafashe
mu izina ry'umwami wacu Yesu ndushaho kubasabira nanjye kandi munsabire amen.